Gutinda kw'inguzanyo ihabwa abanyeshuri bo muri kaminuza ngo ibafashe mu mibereho, amafaranga azwi nka buruse, ni imbogamizi abanyeshuri bakunze kugaragaza. Ndetse na nyuma y'uko Banki y'u Rwanda Itsura Amajyambere, BRD, ihawe izi nshingano muri 2016, mu gukemura iki kibazo iyi banki yatangije uburyo bushya bw'ikoranabuhanga bise Minuza, aho ndetse umunyeshuri azaba ashobora guhitamo ko yabona iyo nguzanyo binyuze kuri mobile money cyangwa Airtel Money. Minuza ifite ibice bitandukanye. Hari igice kigenewe umunyeshuri, hakaba igice kigenewe amashuri makuru na za kaminuza, hakaba igice kigenewe customer support. Uyu ni Wilson Rurangwa, umuyobozi w'ishami ry'uburezi muri BRD. Hari mu kiganiro n'abanyamakuru gisobanura iby'iyi sisiteme cyabaye kuri uyu wa kane tariki 30 Werurwe. Uyu muyobozi avuga ko iyi sisiteme ya Minuza izakemura icyo kibazo cy'ubukererwe bwabagaho mu kugeza buruse ku banyeshuri. Mu gukoresha iyi sisitemu twakoreshaga FMIS kugira ngo dutegure payment, amafaranga ashobore kugera ku munyeshuri, cyangwa se twebwe tuvuge ngo tudashyizemo inconveniences zituruka mu mabanki, nibura byadushobora kudufata igihe kitari hasi y'ibyumweru 2. Ariko with Minuza, nibura igihe gishobora kudufata kinini gishoboka ni umunsi umwe. Ku banyeshuri bazajya bahitamo kubona buruse yabo binyuze kuri konti ya mobile money cyangwa Airtel Money, bazajya bakurikiza amabwiriza y'uburyo izi konti zikoramo, no ku bandi bantu bose bagashishikarizwa kwitabira gahunda zisanzwe zo kwishyurana hakoreshejwe ikoranabuhanga. Uyu ni Christian Kajeneri, umukozi muri mobile money, ndetse na Jean Claude Gaga uyobora Airtel Money. Nahoze mbitekereza icyo bivuze ku munyeshuri, ni ikintu gitangaje. Ni ukuvuga iki? Ni ukuyabona, donc igihe bayohereje uhita uyabona. Ese tuzagira produit ziri specific ku banyeshuri? Nabyanditse, tuzabireba. Ni iby'agaciro ko twese tumenya ko isi aho igeze tugomba kujyana n'iterambere. Muri make, icyo twebwe dushyira imbere ni uko ariya mafaranga bazabona, ariya buruse, byaba byiza agumye kuri telefone, kuko ni naho hari umutekano kurusha iyo wayabikuje ukayagendana ku ikofi. Icyo twabakangurira ni icyo ngicyo. Cashless ni gahunda leta yashyize imbere. Mu bindi iyi sisiteme ya Minuza izafasha abanyeshuri ni uko bazaba bashobora kubona amakuru umunsi ku wundi agendanye n'inguzanyo yabo. Izorohereza kandi banki ya BRD kwishyuza abahawe inguzanyo batangiye kugira amafaranga binjiza. Kugeza ubu BRD bavuga ko bamaze kwishyura buruse y'ukwezi kwa kane bakoresheje ubu buryo ku banyeshuri bagera kuri 680 bo muri Rwanda Polytechnic. Ubu bukaba ari bwo buryo bwonyine abanyeshuri bagiye kujya bakoresha mu gusaba inguzanyo. BRD bakavuga ko mu minsi ya vuba bazatangira ubukangurambaga muri za kaminuza kugira ngo basobanurire abanyeshuri ibijyanye n'iyi sisiteme ya Minuza. Inosa Habumugisha, Radio Salus y'i Kigali.